Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Turanezerewe kubwo uyu munsi, kubwo aya masaha. Imana yemeye kutuganira namwe, namwe kandi ikaba yatubemereye kwinjira mu nzu y'Imana. Yesu ashimwe. Tumuhe icyubahiro Data. Hari benshi bari hanze batumva ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana ni ryo kuri. Kandi niko kuri kuzatubatura. Kukadukura hahandi habi. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi abantu bafite ubwoba. Abantu bari mu bibazo byinshi. Ariko iyo dufite ijambo ry'Imana ntabwo batugira. Tuzamura ibiganza by'Uwiteka. Dutunga ibiganza abakozi b'Imana bavuye ahangaha. Imana ibaha umugisha. Mwese musaba umugisha. Kandi namwe mwaje Imana ibaha umugisha. Nitwa Gikundiro Grace ndi umwana mu rugo aha ni iwacu Imana iduhana umugisha kandi kabingiriye neza nkaba ngiye kuvuga ijambo ryayo ndashaka kuvuga ku ijambo rijyanye no kuba Imana ni umwungeri wacu abaririmbyi baririmbye neza baravuga bati mu ijuru hari Imana turabihamya neza ko mu ijuru hari Imana reka kugira ubwoba yibyureba reka kugira ubwoba yibiguteye ubwoba yibyo ngibyo ureba bigusatira reka nkubwire imana nibiri ruhande rwawe mbese umubisha wawe nubuhe tumuhe icyubahiro imana nibiri ruhande rwawe umubisha wawe nubuhe uyu munsi turareba bantu barapfa abandi bafite ibibazo noneho we wareba ibipfa hirya no hino ukagira ngo nawe nuko wowe sikumeze wowe ntago ari uko Yesu ashimwe Herodi ngo ahiga intumwa ariko amaze kuzihiga aza kwica Yakobo ariko uwishe Yakobo siwe wishe Petero ahubwo uwishe Yakobo yarazi ko yisubiza na Petero ari bumufate akamuca igihanga uyu munsi ubwo ubona ibijyana abandi ntago ari byo bizakujyana ubwo ubona inzira zijyana abandi ntago ari zo zizakujyana ahubwo hari izawe umwungeri wawe yaguteguriye hari izawe uwawe Imana izagucishamo Yesu ashimwe nubwo byashatse kukwiyongeza nubwo byashatse kugufata nkuko byafashe Yakobo reka nkubwire wireba ngo abantu barapfuye wireba ngo corona yaje niba abantu bapfa wowe ntiwapfuye ubwo ni igare ryabo n'umunsi wabo ariko niba ugihumeye ku mwuka w'abazima imana ifite icyo yagushigarije Yesu ashimwe cyane kandi n'uwapfuye hari impamvu imana yabyemeye Yesu ashimwe cyane witerwa ubwoba nibyo ureba mu bihe bya nyuma hazabaho ibibazo byinshi mu bihe bya nyuma hazabaho ibihuha hazabaho kwangana hazabaho intambara ibyo ni ibihe bya nyuma ibyo duhagazemo ariko ngo abamushikamijeho umutima dushikamije umutima kuri Data buno muntu wese ngo azabaho amahoro masa reka nkubwire dufite umushumba mwiza dufite umushumba turengera ese muzi umushumba cyane cyane nk'ababaye mu nka nk'abakozi b'Imana barabivuze Yesu ashimwe cyane igihe cyose umushumba tekereza aho inka zijya guta iyo zitashye niyo zicyuye ugenda ureba amabondo ndetse wareba ibondo ryigira gutya ukumva nawe mu mutima hameze neza ndetse zagera mu rugo umushumba ntasinzira ahubwo atekereza hazarisha ururwuri n'urushyi mbese ejo zizirirwa mbese zizanywe yahemase mbese zizabaho ziti ejo umushumba nicyo atekereza ku ntamaze umushumba nicyo atekereza ku nkaze umushumba igihe cyose ahora atekerereza Yesu ashimwe cyane kandi nazo rero ziryama zerekeje amazuru aharyamye kugira ngo zuve umwuka umwuka w'inkuru ashyuha cyane niyo mpamvu n'imvura niyo yaguye ukagenda ukajya mu nka gutya ubushyuhe burasa ariko iyi nka ziri mu rugo haba hari ubushyuhe bwinshi cyane noneho zaranyuze zikaryama zireba mu muryango wo umushumba wasa umushumba nawe aryama ateza amatwi niba ufite umushumba abaririmbyi muririmbyi umwe w'umunyagatulika aririmbye ni ijambo ry'Imana ariko ndagiwe n'umushumba mwiza uhoraho ntacyo nzabura reka mbabwire
turagiwe n'umushumba mwiza uyu munsi uracyariho uragiwe n'umushumba wa wundi ufite amaboko arenze ibyo utekereza wa wundi ufite amaboko arenze bene wanyu wa wundi ufite amaboko arenze abaruzi reka nkubwire imana itari yagukuraho ukuboko bazohereza inkuba bazohera ibitega ntacyo bizagutwara kuko isaha y'imana itaragera reka nkubwire niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe niki kiduteye ubwoba ese ubundi turasenga turasengera iki ese ubundi hari ahantu nasomye ijambo muri Yesaya harimo havuga kati iyo mubonye ibibazo bije mba mbahaye kurira no kuboroga no guhamagara ijuru mwebwe mwarangiza mukitereka mukabaga imfizi zibyibushye mukitereka za vino mukishimisha mukarya mugahaga ngo kuko nubundi muvuga ngo tuzapfesha uzapfesha uzapfa ryari nubundi tuzapfesha uyu munsi ja imvuga iriho tuzapfesha ese runaka ko yapfuye namurushaga iki kubera iki uragiwe n'umushumba mwiza yesa shimwe cyane tumuhe icyubahiro data dusoma iryo jambo muri Zaburi wumve kuragiwe n'umushumba mwiza Zaburi 23 umusomyi mwiza nadusomere Uwiteka niwe mwiyungeri wanjye sinzakena. Aryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Ntago ari amashuri, ntago ari imiryango ikomeye, ngo ahubwo ntago uzakena. Gukena tuvuga uwiteka niba ari umwungeri wawe. Nukuri koroni zabaho uzarya koroni zabaho uzambara koroni zabaho uzaryama heza koroni zabaho reka mbabwire uwiteka niwe mwungeri wacu komeza mukozi w'Imana anjyana iruhande rw'amazi adasuma muzi y'amazi asuma ukuntu ubwo babo ariko ngo ndyamisha uruhande rw'amazi adasuma yarangiza agasubiza intege mu rugingo hari ibyanjye byamvuyeho hari abavandimwe yenda banagiye hari ibyo ndeba binteye ubwoba ariko Uwiteka akavuga ati ndagukomeje mwana wanjye asubiza intege mu bugingo aho intege nkeya zabaye iyo wamaze kugira intege nkeya Uwiteka akongeramo izindi intege nawe warangiza ugahagarara kumvura komeye ntago ari ku mbaraga zawe ahubwo Uwiteka niwe udusubiza intege mu bugingo haleluya komeza yarangiza akanyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye ntago gukiranuka wabyiha ariko iyo waje ahangaha ukaririmba ukagwa mu ijuru hari imana akuyobora inzira yo gukiranuka hari igihe ushobora kuririmba utanakijijwe ukaza uri ruharwa mu nzu y'imana nta uhagwa ahubwo mu nzu y'imana turahakirira uzaza wikoreye imitwaro ikuremereye nugera hariya hari marayika uzakwambura uwo mutwaro kubera ko imbere y'Imana nta muntu uhagwa imbere y'Imana ntaho oya imbere y'Imana turahakirira iyo twaje rero mu nzu y'Imana impamvu inzu y'Imana yagiyeho niyihe nukugira ngo tuze twihane ibyaha tugirane ubusabane n'Imana ntago rero mu nzu y'Imana haba amabere gusa ahubwo habamo abantu bose ariko Uwiteka iyo wataye intambwe ukinjira Uwiteka dukura iyo mitwaro Haleluya. Komeza. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Ibibazo bikaza ukagira ngo urapfuye. Uzi ko hari bw'ibibazo biza ni igikombe cy'urupfu. Indwara ziraza ukabugeze mu gikombe cy'urupfu. Inzara ikaza ukabugeze mu gikombe cy'urupfu. Abantu bakakwanga ukabugeze mu gikombe cy'urupfu. Ariko uwite niwe udukura mu gikombe cy'urupfu. Tumuhe icyubahiro data. Igikombe cy'urupfu amaze kukigeramo ariko ejo ukabona uragenda uri wemye uragenda nta kibazo ufite uragenda ufite amahoro kandi reka babwire bakristo kugira amahoro si bya bindi bavuga ngo ni kofi oya hari abafite amakofi badafite amahoro
kugira amahoro ni ukugira Kristo mu mutima wawe. Kugira amahoro noneho akarusha iyo ufite Kristo mu mutima wawe warangiza ukagira ikofi. Ugira amahoro cyane n'abagenzi bawe bakagira amahoro. Ariko noneho ntago amahoro atangwa n'ikofi, ntago amahoro atangwa n'imiryango ikomeye, ntago oya amahoro atangwa na Kristo. Niyo mpamvu umunsi yazutseho yavuze ngo amahoro nabe muri mwebwe. Iyo amahoro ahari rero, iyo amahoro ari mu mutima, reka nkubwire Uwiteka yihesha icyubahiro muri wowe. Komeza mukozi w'Imana. Sinzatinya ikibi cyose, ntuzatinya ikibi cyose, ntuzumve ngo ibibazo biraje ngo bagiye ngo kuzana indi koroni iramaze. Ntuzatinya ibibi byose. Sinzatinya uwo ni umuntu uri Dawudi wari warasa. Sinzatinya ikibi cyose kuko mfite umwungeri, kuko ufite umwungeri. Igihe cyose umwungeri yahari, niyavunitse ahita yimenya, yaguye mu mwobo ahita yimenya, yibabaye ahita yimenya. Niki, niki kikubabashe, niki kiguteye ubwoba? Reka nkubwire ngo abanyantege nyirabakomeza, ab'ingo zisenyuka ikazubaka. Kuba uri mu rugo rwawe ntago hari imbaraga zawe, nangwa ntago ari ubwenge bwawe. Hari abadamu bafite ubwenge bwinshi ariko uyu munsi badafite ingo. Ariko ugasanga udafite ubwenge ageze gute? Afite urugo. Ntago umuntu yubakirwa n'ubwenge, ahubwo twubakirwa n'isumba byose. Yesu ashimwe cyane. Ntago umuntu yubakirwa n'ubuhanga bwe bwo kumenya kuvuga oya. Uwiteka iyo yabyemeye ni ukubakira. Tumuhe icyubahiro Data. Komeza mukozi w'Imana. Inshyimbo ye n'inkoni ye nibyo biduhumuriza kuza mu nzu y'Imana buri munsi, gusenga kuba imbere y'Imana. Ngo amatorero bayafunze, ubwo bayafunze nanaririmbaga natinyaga ko bazanandondora, none reka nicire panya. Hey, uraca panya se Imana uragira ngo barayifunze? Ntabwo Imana bayifunze, kandi Imana ibaheye, iba mu mutima w'umuntu. Ugendana nayo, ubana nayo, uryama ku buriri bumwe nayo. Ntago rero gukora ibintu byanzwe n'Uwiteka ngo umushumba ntari bumbone, umuvugabutumwa ntari bumbone, umuhanuzi ntari bumbone, reka noneho nicira inzira. Uyu munsi hari abantu benshi amasezerano yabo bamaze kuyagira gutya. Kubera iki? Kubera ko batahagaze mu ijambo ry'Imana. Bakavuga ngo insengero zafunze, bakavuga ngo abashumba ntago nyibona n'umushumba. Noneho rero ngiye gukora ibyo nshaka. Bamwe babaye abasinzi, abandi bakora ibyanywa n'Uwiteka, ariko icyonzi cyo dufite umwungeri. Numenye iryo jambo rikaba mu mutima. Komeza mukozi w'Imana. Agutunganyiriza ameza mu maso y'abanzi bawe, abantu bakakwanga ikagukunda, abantu bakagushiraho iteka yo ikakuzamura, abantu bakakuroga ikakurogora, abantu mbese abantu bakakuvuga yo ikagukuraho uruvumo. Kubera iki? Antunganyiriza ameza aho bavuga ngo ejo umuntu azapfa. Yesu ashimwe cyane. Umuntu azapfa, aturi azapfa, noneho ukarushaho kubaho, ugashisha nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi, noneho ukabaho neza, noneho ikagukubita itoto, noneho ukaba mutoya. Bari bazi ko iminkanyarije, iminkanyari ikagenda. Reka nkubwire, ukareba ufite imyaka 50 utarashaka, ukavuga uti mva byararangiye iby'isi. Ariko Imana ikaguha umusore mwiza uzagutetesha. Kubera iki? Kuhamye mu bikari. Kubera iki? Kuko ufite umwungeri, afite icyo yakuvuzeho. Icyo yavuze kuri Petero ntabwo ari cyo yavuze kuri Yohani. Icyo yavuze kuri Yohani ntabwo ari cyo yavuze kuri Yakobo. Hashwe, niyo mpamvu Yakobo yagize gute? Yaciwe igihanga. Ariko ibwira Yohani navuga ngo nzanjye wowe ntabwo uzapfa, uzapfa urwo ikirago kandi ntuzapfa utambonye. Ibwira Petero iramubwira iti, rero Petero amarembo y'ikuzimu ndabizi arahari, nawe ubimenye ko amarembo y'ikuzimu ahari. Ngo ariko ntabwo azagushobora. Ageze mu marembo y'ikuzimu yari Herodi arangije. Imana kubera ko yavuze, Herodi yashaka kumutwara ikuzimu, ariko kuko Imana yamuvuzeho ngo amarembo y'ikuzimu
menye ikima ndavuganye nawe ngo irangije ngo yohereza marayika ngo amukura mu nzu y'imbohe ngo umuco umutungu yagutya iminyurira gudakurika hari igihe akwihorera iwiteka ukajya mu bibazo ariko kenshi abashaka kureba ukuntu uhagaze abashaka kureba imbaraga zawe abashaka kureba ukuntu wihanganye maze bakakuzirika abarinzi bakabahangaha warangiza abantu bakavuga batari kose uri hasi wahundi wasengaga uwiteka akamanurwa n'ijambo bavuze reka nkubwire dufite umwungeri undagira heza dusome iryo jambo turisoze mwiza ngwasize amavuta mu mutwe ngo igikombe cyanjye kirasesekara ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi haleluya ego imana iguha umugisha tuzamura ibiganza imbere y'imana ngo nawe uzaba hehe yewe ngo mu nzu y'Uwiteka kugirirwa n'Imana bizanyomaho umva iyo ubaye mu nzu y'Imana kugirirwa neza bikubaho ariko tekereza uwo Dawudi wabivugaga kugirirwa neza n'Imana Dawudi yakoze ibibi byinshi ariko Imana ikomeza kujya gute ubwiza bw'Imana bukomeza kumwombaho noneho hari ikintu cya Dawudi kimwe cya mbere kijya kintangaza ngo Dawudi amaze gusaza muzi abasaza n'abakeshuru natwe niyo tujya ntagari ukubavuga intuzi iyo umuntu ageje mu myaka 180 n'impumuro ngira ngo iba yatangiye kumera nabi niho tujya twese ariko reka mbabwire Dawudi ashakirwa inkumi y'imyaka 15 umva noneho Dawudi akajya ajyamo mu gituza cya ya nkumi ubwo iyo nkumi yaziraga iki yo kuryamisha umuntu kubera ko yavuganye n'Imana kuko wavuganye n'Imana uzatunga ibyiza biva mu kiganza cy'Imana kuko wavuganye n'Imana uzatunga ibyiza biva heraho mu ijuru kuko hari ikima kuko ari we mwungeri wawe azakuryamisha ku mazi adasuma tumuhe icyubahiro data reka dushime Imana duhaguruke dushime Imana ubwire Imana uyu munsi ufata umwanzuro uvuga ngo kuko Imana ari umwungeri wanjye ntago nzakira kandi ntuwemere gukena Yesu ashimwe cyane tuzamura ibiganza imbere y'Imana tubwiye tuti Imana turabizi kuri umwungeri wacu uyu munsi udusukaho amavuta asesekare kuri twebwe uyu munsi kandi kuguma mu nzu yawe bizatwomeho iteka kuko Dawudi yaravuga ngo kuba mu gikari cy'abami imyaka umunsi umwe niba ari iminsi igihumbi ngo birutwa no kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe imbere y'Imana uyu munsi we waje imbere ahangaha hari byinshi bizagutunga imyaka imbere myinshi ariko kuba ibwami ukarya amafi n'amafiriti n'ibiki byose ibyo biragushiramo uwo munsi ariko icyo ukuye ahangaha ntago gipfa kugenda kizagutunga ugeze mu kibazo kizagutunga warwaye kizagutunga ufite ibibazo iyo ageze mu nzu y'Imana hari ubundi bwiza nta n'ikindi Satani yarwanyaga Yesu ashimwe cyane Satani yarwanije iravuga corona niba ari Satani niba ari Imana yabiza kuko Satani ntarushe hari ukuntu umuntu ajya yapfa bakavuga ngo Satani yamwibye ariko Satani yiba Imana Imana iribwa niba muririmbye yaruzi mwuka akavuga ngo yaryama twashira ntaryama ntahunikira ntasinzira Imana yabyemeye Data mwiza turagushimiye uri Imana y'amahoro uri Imana y'imbaraga uri Imana ivuga bikaba uri umwungeri wacu uri umwungeri utujyana ku mazi adasuma uri umwungeri udusukaho amavuta igikombe kigaseseka uri umwungeri udutegurira ameza imbere y'abanzi bacu uri umwungeri urinda buri muntu wese ugushaka ndagushimiye nyiribihe ko uyu munsi nubwo ibibazo byabayeho nubwo corona yaje nubwo amatorero yafunze ariko mwami nyiribihe ayo wiyubakiye ntago yafunze kandi mwami nyiribihe ukaba uduhaye kongera gufungura kugira ngo twumve ijambo ryawe ishimwe n'icyubahiro n'ibyawe kandi mwami n'ibisigaye byose bitari byiza ukaba ugiye kubikuraho natwe tugashima izina ryawe ndetse n'abatari bakira agakiza bakakakira tubisabye tubyizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.